Café Energy. Café Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Café Energy yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Café Energy. Mwaramutse neza mwe mwese mukomeje gutega amatwi Energy Radio. Mwaramutse aho muri mu bice bitandukanye by'igihugu, aho mugenda muri kwerekeza mu kazi cyangwa se muri kukavamo. Turi kuwa gatanu w'icyumweru, n'umunsi tuba twifuza ko tuba turimo kugana mu mpera z'icyumweru, turimo gusoza icyumweru, ha handi tuba turimo kwisuzuma ese iki cyumweru kirangiye twakoze dute, twitwaye dute, twungutse iki, byagenze bite. Ariko kandi duhita tunagaruka no mu kiganiro Café Energy. Muri iki cyumweru tuba twaragarutse ku ngingo zitandukanye zishobora gutuma tuba muntu wuzuye, duhamya intego z'icyerekezo ku mirimo yacu cyangwa se mu mibereho yacu. Tuba turimo gusuzuma ese muri iki cyumweru turimo gusoza niki twakabaye tuzirikana nka kimwe mu bishobora gutuma mu cyumweru tuzatangira cyangwa se tugiye gutangira noneho tugenda twemye muri yanzira cyangwa se muri wa mujyogo hamye intego z'icyerekezo ku mirimo yacu. Nitwa Nkindi Patrick, reka mbahikaza mu kiganiro. Hari igihe umutima wanjye cyangwa se uwawe ujya ugira agahinda kubera inkuru z'ibibera muri iyi si, ahanini ukabiterwa no kuba ntacyo ufite wabihinduraho kubera ko nyine wumva kuri umuntu bisanzwe. Ariko nanone ibyo byose bituma dutekereza ku isomo ry'ubuzima n'icyo twafata nk'umwanzuro muri ubu buzima. Umubyeyi ukumva ngo yihakanye umwana, umwana ukumva ngo yihakanye umubyeyi, umugabo ukumva ngo yataye umuryango we, yataye umugongo umuryango we, atera umugongo abe, ndetse cyangwa se ukumva ngo abantu umuryango wateye umugongo umwe mu bawugize. Ni inkuru ziba zibabaje, ariko nanone nyuma y'igihe runaka wenda gitoya cyangwa se kinini, bene izi nkuru ziba zikwiriye kudusigira isomo no kuduha imbaraga zo kugera, zo kurenga ibyaba byabaye byose, hanyuma tugatekereza ku ntego y'ubuzima bwacu bwite. Nongeye aka kajambo ka bwite kugira ngo wumve ko ugomba kugira uruhare mu buzima bwawe. Niba umwanzuro ufata ku buzima bwawe utawifatira cyangwa se uwifatira ariko bikabanza ko utekereza muri rusange, muri ubuzima uko wabaho kose, icyo waba urya, uko waba wambara, aho waba utaha, aho cyangwa ucumbika, burya ngo nta kintu na kimwe muri byo kiba gikwiriye gutuma ufata umwanzuro wo kwiyambura amahirwe n'icyizere warugenewe wowe ubwawe, wowe bwite. Sanga wenda mu bukene ufite cyangwa se mu bushobozi bukeya ufite, ubasha kurya wenda rimwe ku munsi, ushobora kurya, ubasha kurya rimwe ku munsi, nabwo kandi ukarya yandi tuvuga iciriritse,
ibyo ngibyo kuba wumva utari warya ntuhage cyangwa se byasaba ibindi bintu byinshi ntago ari umwanya mwiza wo kwitesha agaciro ngo wumve ko ejo cyangwa ejo bundi utakora cyane kugira ngo ubashe kubona amafunguro yuzuye nkuko umubiri wawe yagusaba ushobore kurya gatatu ku munsi ubyukire gukapeti déjeuner cyangwa se bya mu gitondo nk'abandi byose bituruka kukuba hari icyizere hari intumbero ufite noneho muri iyo ntumbero ukagerageza kugira n'icyizere bituma ushobora kugera kuri ibyo bintu koko uretse nibyo ngibi byo kumva ko udafite ubushobozi hani gishobora kuba waravukanye waragize ubumuga hani gishobora kuba uri umuntu society ifata nk'umuntu uciriritse cyangwa se ishobora kuba yaheza naga abantu bose tugira imyemerere imwe cyangwa se imyumvire imwe ku bintu hari gishobora kuba n'umuntu bitewe n'uko urimo kumubona ugahita wumva rwose atarakwiriye kuba muri society nkaho ugatangira kumugenda nkaho uri imana yamuremye niyo mpamvu nkubwiye nti mu buzima nta kintu na kimwe ufite cyangwa se nta kintu na kimwe ubona kikuriho gikwiriye kukubera gikwiriye gutuma ufata umwanzuro wo kwiyambura amahirwe n'icyizere warugenewe nk'ikiremwa muntu nk'abandi bose niba uri mugufi niba uri muremure cyane se bikabije niba waravukanye ubumuga bw'uruhu niba icyaba cyari cyo cyose nta kintu na kimwe gikwiriye gutuma ufata umwanzuro wo kwiyambura amahirwe nimvuga amahirwe ni kwa kundi uvuga ngo eh ngo ngiye ngo umwana wanjye ngo kwa ko ngo cyangwa se ngo ngiye kwera ko navutse meze gutya ngo ndumva nta kwiga gusinshobora kwiga sinagera kwa ko mfite ubumuga nta mpamvu yo kwiyambura amahirwe icyo usabwa niki ni ukubaho utitakariza icyizere kandi ugakomeza kugerageza kugira ngo ubashe kugera aho ugera reka nguhe urugero rw'umuntu witwa Zweri uyu ni uruhinja igihe yari akiri uruhinja ababyeyi be bamusize cyangwa se bamujugunye hafi y'ikigo cy'imfubyi ababyeyi be bijishuye uyu mwana bitewe n'imiterere idasanzwe y'uruhu rwe ituma uruhu n'umusatsi bya Zweri biba umweru cyane cyangwa se bidasa n'iby'abandi bikanatuma izuba ngo rimugeraho akaba rikamubabura akenshi n'ubujye mwitegereza abashinwa cyangwa se abantu mu burasirazuba bw'isi uzakunda kubona bafite yego twabita nk'abazungu bafite uruhu rw'ubuzungu rw'uruyobe cyane ariko imisatsi yabo iba ari umukara cyangwa se ijya kuba umukara uyu Zweri rero kubera ko yarafite ubumuga budasanzwe bw'uruhu umurebye ntabwo mutandukanye na bagenzi be kubera ko bose bajya gusa ariko umusatsi we yabaye umweru mbese mu kinyarwanda twari kumushakira irindi zina icyo kintu yavukanye rero cyatumye n'abandi n'ababyeyi be bumva bafite ipfunwe hanyuma kandi kubera ko yari n'umukobwa muri iyo myaka leta y'Ubushinwa yarimo gushishikariza abashinwa kubyara umwana umwe bigatuma ababyeyi bagira imitekerereze yo kuvuga ngo niye ubwo kabaye kamwe reka kaba gahungu byatumye ngo abana benshi b'abakobwa bajugunywa bajyanwa mu bigo birera imfubyi kandi bafite ababyeyi ariko by'umwihariko Zweri we noneho kubera ko yari afite n'ubumuga bw'uruhu byatumye ababyeyi be n'ubundi nyine bafata umwanzuro kujya kumujugunya hafi y'ikigo kirera imfubyi mbese barijishura mu kinyarwanda babyita kwijishura icyo gihe ababyeyi bamujugunye nicyo icyo kintu ababyeyi bamujugunyiye ubyumve neza icyo kintu cyatumye ababyeyi bafata umwana bakamwijishura bakajya kumuta ku kigo kirera imfubyi icyo kintu cyo kuba yaravutse adasa n'abandi sibyo afite ubumuga bw'uruhu icyo kintu cyo kuba yaravutse adasa n'abandi nicyo cyatumye ababyeyi be bamwijishura uyu munsi wa none ngo nicyo kiri kumufasha gukomera ndetse no kwamamara impamvu nakubwiye nti ako kantu urimo kuvuga ngo kubera ko ngo ngewe ngo ndi umwana wo mu bakene kubera ko ngiye navukiye mu cyaro kubera ko mfite ubumuga ubu n'ubu kubera ko ntashobora ibyo bintu no kwiyambura amahirwe icyo kintu ahubwo ushobora kukibyaza umusaruro akaba ari cyo kigufasha gukomera no kwamamara ubwo yari afite buyuzaga imyaka itatu y'amavuko uyu Zweri yaje gufatwa n'umuryango wamwikundiye umuryango ukomokaga mu gihugu cya Netherlands baramufata bajya baramwadopta cyangwa se bajya kumwirerera yatangiye kujya mu ishuri ariko noneho akunda ibijyanye no kumurika imideri
utekereza umuntu wa umuntu bavuga ko adasa nabandi, wa umuntu bavuga ko afite ubumuga, wa umuntu bavuga ko atarakwiriye kuba muri society, noneho ari kwifuza kwiga ibintu bituma society imutekerezaho cyangwa sikanamubona cyane. Yatangiye kwiga ibijyanye no kumurika imideri afite imyaka 11 gusa, ko umwe mu icyo gihe rero ngo umwe muberekanaga imideri wo mu gihugu cy'Ubushinwa mu gihe wa Hong Kong, yaje kumubona uyu mushinwa se mwene wacu, ariko mbona ufite ubumuga watinyutse iburayi akajya mu mashuri yigisha ibijyanye no kumodaringa no kwambara imideri. Ni gute ntamwifashisha noneho akajya yamamaza imideri yanjye, hatangira kumuha kontra. Kuba yaravutse afite ubumuga bw'uruhu nibyo byamuhaye amahirwe yo kwamamara ndetse abantu umunyamideri ukomeye. Mu kwezi kwa gatandatu muri 2022, reka nkubwire ko uyu mukobwa Zoeri ngo yabaye umwe mu bantu nyuma yo kwamamara nyine no kugaragaza ko abantu bameze nkawe cyangwa se abantu batameze nk'abasanzwe n'abari abantu, ngo byaje kurangira agizwe ambasaderi wa UNESCO. Isomo dukura ku mibereho ya Zoeri rero ni ukumva ko ubuzima dufite ari ubwacu bwite, ako kantu kongereho tubaho tubereyeho twebwe ubwacu, wowe ubayeho kubera ko ugomba kwiberaho uko waba umeze kose. Niba uri mugufi birakureba, niba ubyibushye birakureba, menya ko ubereyeho wowe nyine, ntago ukubereyeho ukubayeho ubereyeho njyewe cyangwa umuturanyi wawe cyangwa se umuvindimwe, ubereyeho wowe. Nta na rimwe uzigera ubaho udahura n'ibintu bishobora kuguca intege, bishobora guca intege amarangamutima yawe, bishobora kumva wowe bagucobeje bagupfobeje. Mumbabarire, haba mu kazi, haba mu muryango, haba muri sosiyete, haba n'ahandi. Kuba papa wawe cyangwa mama wawe ni ukuvuga ababyeyi bawe bagutakariza icyizere ntibongere kukugaragariza urukundo rwa kibyeyi, ntabwo ari turufu yo kubaho wigize nk'ikihebe, wenda rimwe na rimwe ukaba wanafata n'imyanzuro mibi ukitwara nabi, ntabwo ari turufu yo kuba wenda ababyeyi bawe hari ukuntu batagufata neza, kuba abo mukurana, abo mubana, abo muri hirya no hino batagufata neza, ntabwo biguha uburenganzira bwo kwigira ikihebe no kwigira ikirara. Urugo rwawe rwagakwiri cyangwa se iwanyu mu rugo hagakwiriye guhinduka bikoranyirizwamo abantu bananye. Ahubwo mu gihe ubonye bigenze bityo, ujya wibuka ko ubonye amahirwe yo gukomeza kuba mu mibereho ugena. Kuba ku kazi kahura n'itotezwa, abakozi bagenzi bawe bakaba bagutoteza, ukaba wakwangwa nabo bakakwanga, kuba batakwishimira, ntago bisobanuye ko ari turufu yuko wasezera tunze. Ahubwo ngo gerageza gukomeza kuba muri ako kazi ubereyeho ubwawe, kubera kuko ako kazi karagutunze, amafaranga ava muri ako kazi ajya mu mufuka wawe ntago ajya mu mifuka yabo. Niyo mpamvu nkubwira nti uko waba umeze kose muri iyi si, icyo dukwiriye gutangira kugenderaho mu gihe waba wumva ko isi muri sosiyete, aho utuye, mu muryango, aho wiga, aho ukorera, aho ugenda, aho ucururiza, abo muhura nabo, mu gihe ubona ko bafite akantu ko gusa nk'abagupfobya, batakwemera, baguhora uko uteye, baguhora imitekerereze ufite, baguhora kuba wenda utarize amashuri menshi, baguhora mbese icyo baba baguhora cyose ntikikakubere inzitizi, ahubwo jya ufata umwanzuro none uvuga uti njyewe ngiye kumera nka Zoe ataye, kubera ko yari afite ubumuga bw'uruhu, noneho bwa bumuga bw'uruhu mbubyaza umusaruro nk'uko yabubyaje umusaruro, akaba umunyamideri ukomeye cyane, abantu benshi bifuza kumureba, kandi mu by'ukuri ababyeyi be baramwanze kugeza isaha ntaza ababyeyi be. Nawe rero cyaba cyakubaho cyose, zirikana ko ukwiriye kubaho wibereyeho ubwawe, utere imbere, uhamye intego z'icyerekezo mu mibereho yawe. None kandi mu mibereho yacu ntitukareke ngo ubujiji bwacu butsinde cyangwa se budutsikamire, kuko bishobora gutuma twibwira ko dufite ubushobozi bwo kubaho twenyine, twakwiga ngo twumve kwirema mu dutsinda, dutangire kugendera ku bintu bidutandukanye runaka, ndetse dutangire no gutekereza ko kuba wenda ndi umuhungu bitandukanye byatuma ntabana n'abakobwa, cyangwa se kuba wowe uri umukobwa byatuma utagira inshuti z'abahungu cyangwa se utabana nabo mu buzima. Nta mpamvu yo kuba nyamwigana n'abandi, tubaho tugerageza ko abandi bantu bakomeza kubaho babona ko hari icyo tubamariye, cyangwa se babona ko nabo hari icyo batumariye, kubera ko ubuzima ni magirirane, nta mugabo.
n'ibindi byinshi bishobora kukumvisha ko muri ubuzima tuba turi magirirane birashoboka ko waba uri umuntu ukunda kugira neza, waba uri umuntu w'umunyampuhwe, waba uri umuntu ufite imico myiza itandukanye, nyamuneka ni wa mubyeyi ufata neza abantu bo muri abantu mugendana, abantu mubana, abantu muhigana, abantu mukorana bajya bakubwira ko uri umumira rwose. Wakoze disugira umutima mwiza n'umwana mwiza aho bakuvuga. Ibyo nibyo rwose ushobora kuba wiyoroshye kwishyira no umwanya w'abandi, ni byiza ndabigushimira. Ariko igitandukanye n'icyo nuko habaho n'ubundi bwoko bw'imico kandi nayo itari myiza. Urugero ugasanga uri wa muntu ukunda kugira umujinya, uri wa muntu urakara ntababarire, uri wa muntu utazi kwicisha bugufi, uri wa muntu wihenura ku bandi cyangwa se wumva ko arenze. Icyakora ndashaka kukubwira ko mu gihe cyose uzisanga ubana n'abandi bantu, abandi bantu batari wowe, ushobora kubaho kumva ko wakwibana, ariko mu gihe cyose uzisanga uri kubana n'abandi bantu batari wowe, baba bo mukorana, baba bo mubana mu rugo, baba bo mwigana, baba bo mugendana, baba bo muhuriye mu modoka, baba ubusabwa kubanza gutekereza ubundi muri abo bantu ngiyewe ndi iki, nduwo kubabera inyamaswa, nduwabera igisabantu, ugomba kubaza ubundi ngiyewe ndinde muri aba bantu, nduri hejuru yabo, nduri munsi yabo, cyangwa nduwo kubana nabo. Icyo gihe bitabigufasha kumenya ngo none se ngiye kubana n'aba ngaba, muri urugendo duhuriye mu modoka aba bantu turagirana i Kigali mu buhe buzima, uhita utangira kugira ngo wisanishe n'ubuzima bukwiriye ugomba kubanamo n'abandi. Icyo nicyo nashaka kukubwira, ndashaka kukubwira ko mu gihe cyose uzisanga ubana n'abandi bantu batari wowe, uzabanza gusabwa gutekereza icyo uri cyo, uwo uriwe n'uko waba we, kugira ngo wisange uri kubaho mu buzima bukwiriye. Niyo mpamvu uwitwa Marguerite Johnson yavuze ngo ntitukareke ngo ubujiji bwacu budutsikamire, kuko bishobora gutuma twibwira ko dushobora kubaho twenyine, tukaba twakwibwira ko twabaho mu magambo, tukaba twakwibwira ko twabaho mu matsinda, twarema amatsinda, bikaba twakwibwira ko dukeneye kugira utuntu runaka tudutandukanye, wenda bishingiye ku gisina cyangwa bishingiye ku moko. Mbese ya mitekerezo ishobora gutuma duhinduka ba nyamwigenderaho muri ubu buzima. Ubuzima ni magirirane, abo mugendana, abo mukorana, abo bose. Banza umenye neza uwo uriwe, wowe ubwawe, usuzume niba ubuzima n'imibereho yawe ihuye neza n'uwo uriwe, cyangwa se nicyo wishimiye kuba cyo, n'uwo wishimiye kuba we. Hanyuma utangire kugena ese biragarukira he kugira ngo ntabangamira mugenzi wanjye, cyangwa se bya mugenzi wanjye biragarukira he kugira ngo bitabangamira ibyanjye. Ikiganiro cyitwa Café Energie. Nshimira abantu bose twabanye muri iki cyumweru, abanyuze ku mbuga nkoranyambaga, ubutumwa bwanyu turabona kandi tugenda tubukunda tunabushima. Reka nkubwire ko tutagomba kureka ngo ubujiji bwacu cyangwa se imitekerereze yacu bidutsikamire, bitume twibwira ko dushobora kubaho twenyine, dushobora kubaho turema udutsinda duto duto, wenda dushingiye ku moko cyangwa se ku bitsinda, cyangwa se kubaho turi ba nyamwigendaho. Ibi ngibi nta kintu na kimwe bishobora kukugezaho, kubera ko nakubwiye ngo iki ni ikiganiro gishobora gutuma uhamya intego z'icyerekezo ku mirimo yawe cyangwa se mu mibereho yawe. Niba wacitswe, niba wumva wifuza kumenya kumva n'ibindi biganiro byose byatambutse, nyarukira kuri Energy FM TV, ni channel ya YouTube, ducishaho ibiganiro byacu, hanyuma rwose ubyumve ubisangize n'abandi, yemwe, kubera ko twifuza ko twabaho turi muntu wuzuye. Nshimire, mbifuriza kuzagira impera z'icyumweru nziza rwose, naho ubutaha, naho kuwa mbere mu gitondo saa 12 n'igice kugeza isaha y'isamwe. Bye. Café Energie ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Café Energie yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Café Energie.